Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Imana, ibihe byose Imana yacu niyamamare, ibihe byose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa kabiri, itariki zo ni 7 ukwezi ko ni ukwa 4, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, byuka urabagirane aho uherereye hose. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'abacamanza, ibice byaho ni 6. Turasoma n'umurongo waho wa 6. Nuko Abisiraheli bariheba cyane kubw'Abamediyani, baherako batakambira Uwiteka. Icyo gihe Abisiraheli batakambiye Uwiteka kubw'Abamediyani, Uwiteka batumaho umuhanuzi, arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abisiraheli ivuze iti, nabakuye muri Egiputa no mu nzu y'uburetwa, nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, mbirukana imbere yanyu, mbaha igihugu cyabo. Ndababwira nti, ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumvira. Imana yacu ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Uwiteka. Ahangaha ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'abacamanza rivuga ku nkuru z'Abayisiraheli. Uyu munsi ntumwe kuvugana nawe, Imana iri kuntuma kukubwira ngo ubahe Imana nayo izakubahisha. Imana intumye kukubwira ngo yubahe nawe izakubahisha. Abantu banyura muri byinshi, bakanyura mu ntambara nyinshi, bakanyura mu makuba menshi, ariko igihe cyose wubaha Uwiteka, nta rugamba na rumwe Uwiteka atarwana, nta ntambara n'imwe Uwiteka atakurwanirira. Ibyo bikunaniza, ibyo bigutsikamira, Uwiteka Nyiringabo Imana arahari kugira ngo abyigizeyo, arahari kugira ngo abitsinde, arahari kugira ngo abineshe. Rero ubaha Imana nawe Uwiteka azakubahisha, ubaha Imana nawe Uwiteka azagukomereza amaboko, mwubahe nawe azagushyira hejuru, mwubahe nawe azaguhindura ukomeye, azaguhindura umutsinzi, kandi azaguhindura umunyembaraga. Aba Bayisiraheli rero babwiwe n'Imana kubaha Uwiteka, babwirwa n'Imana kudakorera imana z'abanyamahanga, ngo be gukorera imana z'Abamori, ariko ngo Abayisiraheli babirengaho. Abayisiraheli banga kumvira Uwiteka Nyiringabo Imana, ariko ngo uburetwa bubabanye bwinshi, imiruho ibabanye myinshi, imiraba ibabanye myinshi, ngo barahindukira batakambira Uwiteka. Haleluya! Ariko kuko Uwiteka ari umutunzi w'imbabazi, ngo baramutakambira arabumva, baramutakambira arabumva. Icyama nawe uyu munsi reba mu ntambara urimo uracamo, mu bigerageza urimo uracamo, mu makuba ufite, urebe niba nta cyagutandukanyije n'Imana. Ese nta kimana yakubujije gukora ugahindukira ukagikora? Nta kimana yakubwiye ngo kireke ukanga kukireka, n'ubundi ukagumya ukagikora? Abayisiraheli babwiwe n'Imana kugira ibyo bareka, ngo bareke gukorera imana z'Abamori, bareke gukorera imana z'abanyamahanga, bo barahindukira barabikora. Ngo Uwiteka ibitugu byabo abigabiza ababisha. 6 havuze ngo nuko Abayisiraheli bariheba. Reka mbabwire, kudatunganira Imana bitera kwiheba, ariko nubwo wihebye, garukira Imana, iyuzuze nayo. Ijambo ry'Imana muri Yobu rirambwira ngo noneho iyuzuze nayo ubona amahoro, nibwo ibyiza bizakuzaho. Noneho iyuzuze nayo ubona amahoro, nibwo ibyiza bizakuzaho. Iyuzuze n'Imana, iyuzuze n'Imana ubona amahoro, iyuzuze n'Imana, imigisha y'Imana iboneke kuri wowe, imbaraga n'imbabazi z'Imana biboneke kuri wowe. Noneho iyuzuze nayo ubona amahoro. Ngo Abayisiraheli bariheba cyane kubw'Abamediyani, baherako batakambira Uwiteka. Icyo gihe Abayisiraheli batakambiye Uwiteka kubw'Abamediyani, Uwiteka batumaho umuhanuzi, arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abayisiraheli iravuze iti,
nabakuye. Imana ishimwe. Imana irimo irakwibutsa, ibuka aho yagukuye, ibuka ibyo yagukoreye. Numara kwibuka iby'Imana yagukoreye, bigutere kuyiba bugufi, bigutere kuvuga ngo ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane, nibisigaye nabyo izabikora. Haleluya. Ndagushaka wandika muri comment uvuge ngo ibyo yakoze. Niba wibuka icyo Imana yakoze, yishimire ibyo yakoze, vuga ngo ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Yishimire akazi yaguhaye, yishimire viza yaguhaye ikakuriza indege ukagenda, yishimire urugo yaguhaye, yishimire abana yaguhaye, yishimire umugabo yaguhaye, yishimire umugore yaguhaye. Shima Imana kubw'ibyo yaguhaye. Wibuke ya maboko akomeye Imana yabikoresheje, kuko nabwo nubwo byabaye ku buzima bwawe ntibyari byoroshye. Imana yarwanye intambara, irakurwanirira, itanga ingabo nini n'intoya zirapfa kubwawe. Zoni mashando wiribirifa. Imana yatanze ingabo nini n'intoya kubwawe. Imana irakurwanirira, Imana ikubambira amahema, Imana ikubera Imana, Imana ikubera umurengezi, Imana ikubera umutabazi. Irakurwanirira, ihagararana nawe, irakurwanirira, ikubera umurengezi kandi ikubera umutabazi. N'uyu munsi rero iracyari y'Imana. Abayisiraheli ngo baratakamba. Ndagira ngo mvugane nawe, umaze igihe utakamba, umaze igihe hari ibyo wanyuzemo byakunanije, byagutsikamiye, uratakamba utakira Imana, ariko Imana watakambiye yarakumvishe. Nanjye ikuntumyeho kukubwira ngo iyo Mana yabanye nawe mu minsi ya kera iracyari ya Mana yawe. Intumyeho kukubwira ngo garuka, nugaruka izakugarura. Intumyeho kukubwira ngo ca bugufi izikora ibikomeye. Intumyeho kukubwira ngo yemerere. Urugamba urimo urarwana ntabwo ari urwawe. Reka Imana irwane. Reka Imana irwane mama, reka Imana irwane wa mukobwa we, reka Imana irwane wa musore we, reka Imana irwane. Ikuntumyeho kukubwira ngo yiharire byose ubona bikugoye, yiharire byose ubona bikurushya, yiharire byose ubona bikunaniza, yiharire uyireke irwane. Niko intumye kukubwira, yireke ikurwanire. Izo ntambara zose urimo uranyuramo, ayo madeni yawe reka Imana ikwishyurire. Hari abantu bafite ibibazo, bananiwe kwizera Imana, bahorana umutima ubahagazemo, bahorana umutima bumva ntibatuje, amahoro yarabuze. Ariko Imana iravuze ngo ca bugufi wige kubaha Imana, nurangiza Imana uyireke ikurwanirire, yiharire izo ntambara zawe. Ubwo burwayi ushaka kujyana mu bapfumu, oya, ntabwo Yesu yananiwe. Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukora, n'amatwi ye ntiyapfuye ngo ananirwe kumva. Ahubwo ibyaha by'abantu nibyo byamuteye kubima amaso batera umugongo. Rero emerera Imana, emerera Imana. Yewe unkurikiye, yewe muri iyi byuka urabagirane uyu munsi, Uwiteka arashaka abantu bagaruke, abantu bataye Imana, abantu bataye agakiza k'umwimerere, bava mu byizerwa, barata baragenda. Rero Imana irasaba ngo yemerere, iragusaba ngo yemerere. Yemerera Yesu, mwemerere aze mu buzima bwawe, mwemerere aza gukiza, mwemerera gukiza ubu, mwemerera kurokora ubu, mwemerere aza kubohora, mwemerere umwami w'abantu, mwemerere. Niba hari ibyo wakoraga bidatunganye, isuzume n'umutima wawe. Muri iryo urabagira, itekerezeho. Imana yakugiriye neza, nta kitakoze, yagukuje amaboko akomeye. Imana igukorera ibikomeye, Imana irakugaburira. Hamwe wari ubuze ukugira, Imana ikubera Imana. Ibuka iby'Imana yakoze, reka guhugira mu kwitotombera Imana. Subiza amaso inyuma urebe iby'Imana yakoze. Rebera Imana mu mirimo yayo, rebera Imana mu by'imbaraga yakoze, rebera Imana mu butware bwayo, rebera Imana mu gukomera kwayo, rebera Imana mu bunini bwayo, rebera Imana mu bunini bwayo. Maze nurangiza uvuge ngo iracyashoboye. Icyo Imana igusaba nagenda, igaruka. Yewe usubiye inyuma, yewe waruguye, warucitse intege. Uyu munsi urasenga ariko ukanyuzamo ugasubira inyuma ukajya mu byaha. Uyu munsi urasenga ariko hari ibyo usenga nutari wihana, hari ibyo usenga nutari wareka. Bireke, ugarukira Imana, garukira Imana. Ndashaka umuntu ujya muri comment akandika ngo Mana ndagarutse. Ndashaka andikamo, bwira Imana uti Imana ngirira ibambe, ndagarutse. Imana yiteguye kugucira inzira, Imana yiteguye kugutabara. Icyo ikeneye ni ukugaruka.
numara kugaruka byose birakemuka, numara kugaruka mu rugo byose biragenda neza, numara kugaruka inzira zirafunguka, numara kugaruka uburetwa burakuvaho, numara kugaruka iminyururu irakuvaho, numara kugaruka igisuzuguriro kirakuvaho, kuko ni Imana ishobora byose. Ndagushimye Mana, uri Imana y'amasezerano kandi uri Imana y'imbaraga. Nugarura ubwoko bwawe, hari abasubiye inyuma bafa mu byizerwa bagutera umugongo, ariko Mana ijambo ryawe rirambwira ngo yewe Isiraheli umusubira inyuma nugaruka bari njye ugarukira. Mana umuntu wese ugarutse mugirira ibambe, amazina ye yakure mu gitabo cy'abarimbuka, umwandike mu gitabo cy'ubugingo, kandi akigaruka umuha umugisha, akigaruka umufungurira imiryango, kandi akigaruka umwihishurire. Urakoze Kristo, amen. Imana iguha umugisha. Wowe ugiye gufata iri sengesho, iri jambo ry'Imana rishayaringa abantu batanu, yoherereza abantu batanu. Hari abari bacitse intege, hari abari basubiye inyuma, boherereze nabo bumva ijambo ry'Imana. Ukiri mwoherereza, Imana iguha umugisha. Ye utarakora subscribe, ukora subscribe nonaha kuri Prophet Emma TV. Ukiyikora umugisha w'Imana ukubeho, ukiyikora ndagusengeye umugisha ukubeho. Kanda like, comment yawe yo ni ingenzi, byukura bagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.